Rocky niwe muntu unezeza muri iki gihugu kuri iyi si niwe muntu mfana so ngende umufana wa Rocky uri umufana uranamukunda kugira aho ukoresha n'umupira ubwo nibwo yaje araza reba umuntu wambaye ifoto ye aje naje njyewe mpitangire emosiyo ndaza ndamubwira Rocky wambabare ukansuhuza aje arampobera amaze kumpobera ndamubwira ati ndagukunda cyane narabimubwiye ariko narabimubwiye ko mukunda ndamubwira Rocky ndagukunda cyane kandi cyane arambwira ati nanjye ndagukunda bakunsaba akaje cyamamare nta wundi nahatari Rocky reka ese Rocky nataboneka ntuzashaka reka ntabwo nadoka ubwo nta kintu urakora uracyari isugi sha nyine urebye nyine ndacyari isugi Rocky aramutse aje akambwira ati ngutere inda basi byonyine nimara kugutera inda nigendere ntuzongere no kumbona nibura basi ngusigire 3 zirimo 3 sha nakobeke ntago nadohoka ntago namwangira na rwose nabyemera akayinera wenda akigendera nkirwariza ukaza wirerera nta n'ikintu mubajije nta n'icyo mwatse nta n'icyo musabye ariko nyine byaba ari iby'agaciro kuri njyewe Hello people, nizere ko mumeze neza cyane mwebwe mudukurikirana muri mu bice bigiye bitandukanye hirya no hino ku isi nongera kubasuza no kubaha ikaze kandi mbashimira ko mwahisemo Yawe TV tugarutse ku wundi munsi kugira ngo twongere twiganirira stories zigiye zitandukanye wowe udukurikirana uri mu bice bigiye bitandukanye hirya no hino ku isi tugushimira cyane niba warakoze subscribe rwose ni iby'agaciro cyane niba utarabikora urabikora kugira ngo nawe tujye twibanira mu biganiro byacu bigiye bitaha ukurikirane ku biganiro byacu bigenda bikurikirana nitwa Patrick bande kugira ngo twiganirire turi kumwe n'umukobwa hano imbere turimo tuganira arimo kwinywera ji muri inywera ji ese iyo ni ji ya Skol yitwa Panache ni Panache okay naye mbonye agafuro ndabana neza ji nazo amafuro zo bimeze bite sheriff Panache niko zikunze kumera igihe cyose ariko nakaji kaba karyoshye cyane abantu bo kwa sheriff ariko ni icyo kunywa njyaho ni ibintu mwitaho cyane akaji ka Fanta umeze neza meze neza pate twishimiye kwakira kuri Yawe TV thank you nanjye ndishimye cyane amazina subu ninjye wa mbere kubajije uko witwa cyane benshi umbereye uwa mbere pe muri agashya ku myaka yawe ingahe ku myaka yanjye 17 yego wabo 17 ndi uwa mbere kubajije uko witwa 17 mbere wa mbere rwose wenda ubwo ngeze muri 17 umbajije akazina zageza muri 20 bigenda fresh kandi nishimiye ko unyakiriye muri Yawe TV nose nana witwa gute nitwa Sara kari amazina y'abantu bakuru urabona njye nakoze imyaka 17 urumva ari myinshi yose mba narafashe indangamuntu manje none si iyo mipira bite ukunda iyi mipira ni y'urukundo rwanjye nyine nkunda uwo musore cyamamare Rocky ukunda Rocky byatanye ariko reba mugendana mu mutima mu gatuza n'ahantu hose ariko Patrick ntagiye kure cyane buriya reka nkubwire abantu niba ari ikintu kibabaza ni ugukunda umuntu atabizi ko umukunda ni ikintu kibabaza cyane kuko biranavuna bivuna nyiri kubikora njyewe nakundaga ndamukunda Rocky cyane nabashije kumubona ndabimubwira ariko mbere yuko mbimubwira nari narasaze kugera aho mwambara mani gitano hano ku mutima kugenda ugafata gitano ukacyomekaho hano urumva ni ibintu by'agaciro ukajya ukigendana ni iby'agaciro ukacyomekaho hehe hano ku mutima aho ni ku mutima cyane kwibera niko aha nyine ibererega umutima bakwibererega niki nguriki umutima akagenda yitubeshya umutima wakwibere cyangwa ibererega ku mutima umutima okay sorry ibere umutima wakwibere ibere riba ku mutima ahantu umutima uri nahangaha nyine kwibere ariko nyine ambamo by'indani uyu muhungu w'Imana sheriff w'umujyi Kimomo kirabiranya kibahana Randirodi mbese ni ibintu byinshi cyane mukundira mu buzima bwanjye ubundi nta kintu kimwe cyajyaga kinshimisha
ntarabona Rocky ntarareba filime nari mbayeho gutyo nyine ndi mu mwijima ntunseke Pati ntago nguseka kabisa biri seri ntunseke ariko ndakubwiza ukuri nari mbayeho nta kinezeza njyaho nyine ninywera ka juice ka speti ka panache ka Skol iyi ni fanta ya Skol nkumva ndanezerewe ariko nta kintu kinyura muri je ibingo by'imipira mujyamo ngo byiki nta kintu kimwe cyanyuraga uretse ko aho naziye kumenya Rocky niho nabaye umufana buriya abafana baravunika Pati abafana baravunika gukunda umuntu kandi atabizi ko umukunda biravuna sheri biravuna kabisa biravuna ni iby'agaciro basi rero abantu b'abasitari nabo bakwiye kujya bisubiraho bakareba abafana umusitari ujya kuri Instagram ukamuflowinga ukamwandikira reka da habe ntagusubize akakwihorera akakugira gute mana abasitari mutworohereza baborohereze kabisa mutworohereze bagashyize igihe kingana cy'isoro ku munsi haciyemo umwaka umwe nzi Rocky namukundiye kuri filime yitwa Baridashiti y'Igihinde yakinnyemo umugabo nako wenyine tu arayizi nibwo watangiye kumukunda wari waramwandikiye kuri Instagram byagenze bite kugira ngo ntangire kumukunda ni ibintu byanjemo narayirebye iyo filime ni nayo yatumye ndeba filime bwa mbere maze kuyireba iranyura mu mutima numvise umuntu uri kwisobanura ngira amatsiko yo kumenya uwo ari we uko uyu muntu azi gusobanura filime ariko uyu mwana w'umuhungu afite impano kuko hari ukuntu ankurura tu arankurura ariko kuko mukunda ntabwo nabikubwira ngo byumve ariko pe afite impano nawe urabizi uramukunda naringize ntabwo ngiye mukunda uramufana njyewe sasa rero uramukunda njye ndamukunda so rero kuva ntangiye kumukunda nabaye urabona ko nabaye navuga ko warasaze narasaze sibyo ko atari nibyo bita indege gusa ari umuntu kugeza aho ukunda umuntu ugakoresha n'umupira we ugakoresha umupira we ku buryo wumva ngo nta kindi kintu kikunezeza uretse kubona uwo muntu birenze indege ntabwo njya mbifata nabiburiye esanse nabishyiramo kubera ko birarenze kuko gukunda umuntu ukamushyira ku mupira ukamwambara ukamugendana buri muntu wese akabibona ko umukunda ntabwo nzi ko abandi babyumva sinzi nuko n'ibyiyumvire byabo kuko ibyiyumviro byabo ngewe ntabwo biba bindeba icyo ndeba nicyo nkunda agiye mu mutima wanjye njye ntabwo mbereyeho kukunezeza wowe ahubwo mbereyeho kwinezeza kwishimisha icyishimishije rero nicyo nkora muri jyewe so rero Rocky niwe muntu unezeza muri iki gihugu kuri iyi si niwe muntu mfana so ngende umufana wa Rocky uri umufana uranamukunda kugira aho ukoresha n'umupira we muhuye se n'iki kintu wishimiye no kurushaho reka mbanze nice akanyota manura n'akaji ka panache duhuye bwa mbere twahuriye muri kampani yitwa Kimomo Safari Kimomo Safari ni kampani y'ubukerarugendo nyine ni kampani nyine tu nawe nushaka uzaze tujyana ntabwo ari amafaranga menshi zakujyana nzakwishyurira ndabizi urayakunda urakoze kundeme nzakuremera rwose nta kibazo tuzajyana nzakubwira iyo ni kampani nziza ubaho wishimye ugenda umunsi wose ubundi nyine niyo icyamamare mbese nkubeshye ni kampani y'umugabo ni kampani nyine nziza byahatari ushobora kumara umunsi wose unezerewe ubohotse kwa kundi nyine ngo mwagiye ku mazi ngo mwagiye hehe mwagiye ntabwo mpazi ibyo mujyamo ariko iriya kampani narayikunze mboneraho cyane gushimira umuhungu witwa Alex yaranyumviye yaramfashije ubwo namubwiraga ko nkunda Rocky ubwo namusabaga kumfasha yaranyumvise Alex ndamushima cyane yatumye nyine mubona ariko noneho nkimara kubona Rocky bwa mbere nibwo bwa mbere nari mubonye muri iyo trip twari twagiyemo naramukundaga ntarabona n'amahirwe yo kumufatisha ngo muvugishe mubone
uwo munsi wa mbere namubonye mu gitondo saa 12:30 twari turi muri restaurant Gift yo mu mujyi niho twafatiye breakfast ya mu gitondo duhaguruka nkihagera kwa kundi ukinjira ukibona umuntu ukunda ugira emotion wararize ntabwo narize kuko yari atarabiza ariko nabaye nk'igiti narahagaze ndamureba mbona yari ari ku ruhande gutya ahantu yari ari kumwe n'aba Jean Marie n'abati baraba pampe benyine ndamureba ndavuga se ngende musuze mu bantu ngende mbikore gute nyine nditinya kwa ariko yabashije guhaguruka umunota umwe araza asa nkaho agiye aje asa nk'umbonyemo kuko nari nambaye uyu mupira ndawukunda cyane niyo myenda ngira nkunda nuko mbona dore kandaburije gatangiye gucika kashaje ntago yari karite ariko ntago yari karite baramangitse ariko nzabahana nyine ariko nta kibazo ariko nyine tuzagura n'akandi ubwo nibwo yaje araza areba umuntu wambaye ifoto ye aje naje njyewe mpitangire emotion ndaza ndamwira Rocky wambabare ukansuhuza aje arampobera amaze kumpobera ndamubwira ati ndagukunda cyane narabimubwiye wenda kuko abibwirwa n'abantu benshi ntabwo yabiha agaciro ariko narabimubwiye ko mukunda ndamwira Rocky ndagukunda cyane kandi cyane arambwira ati nanjye ndagukunda amaze kubimbwira ubwo nahise ngumaho gutyo numva ndishimye ndamubwira noneho twafataga selfie fata telefone wumve ngo n'igihunga nta foto nta cyabaye nta foto nta cyabaye ariko noneho nari ngifite igihunga nari ntariyumvisha ko ndi kumwe na Rocky sinkubeshye pati byari byandenze nari ntariyumvisha ko ndi kumwe na Rocky nkunda noneho mu gufata selfie ndanayifite pati ntabwo iyo foto yagenze neza kubera ko narahuzagurikaga kwa wari utaragira ko ndi kumwe n'icyamamare nari ntaragira ko ndi kumwe n'icyamamare ndangije ubwo tugiye ifoto ndamubwira nti nishimiye kuba ndi kumwe hano nawe kandi ndi hano ku bwawe arambwira turakoze cyane mubyeyi ndangije tuyisubira mu gufata breakfast nibwo twahagurutse ndamubwira nti ntabwo nagenda mu modoka utarimo Alex niyo mpamvu namushimiye yahise ambwira ati ntugire impungenge nta kibazo uri bugirire hano urisanga uri umukiriya wacu uri umuntu wacu uri umufana urisanga nibwo yanjyanye banyeretse imodoka Rocky ari bugendemo iyo modoka turagenda twagiye twishimye nakubwiye ngo mu buzima bwanjye nabaho ngize imyaka nyine nakubwiye 17 nabaho nibwo bwa mbere nari nishimye nibwo bwa mbere wari wishimye numve ngo ibyishimo byanjye nyine biraje numva ko nyine tubindenze ibyishimo kuko twaragendanye umunsi wose mureba gutya numva nyine numva nishimye ubwo twaragendanye turaganira turirwa tugaruka twagarutse ku mugoroba mbese iriya ni kampani buri kwezi nzajya njyayo ntabwo nzongera kuhabona nta kintu na kimwe namwima so nkeka ko ntacyo yankeneraho nta kintu yankeneraho ntacyo nyine ni umuntu mfana kuko nta kintu yankeneraho ariko kibaye giharanyeneyeho nta kintu na kimwe namwima pe naba mbeshye pati naba mbeshye none ari mu minsi ishize hari akantu kigeze gucara ka Bruce Melody wenda sinzi niba ukurikirana entertainment waba warakumvishe ugeze kumva Bruce Melody bivugwa ngo ko yateye inda umufana we umufana wa Rocky wa Bruce Melody ugeze kubyumva icyo gihe ntabwo nabyumvise kuko nta makuru y'abasitari njya nkurikirana njyewe ariko uko byagenda kose ari Rocky we yiteye bwo naba narabimenye kuko we ndamukurikirana none ayiteye wowe shafati nawe rero ndaburije ariko nyine nta kibazo ayinteye wabyishimira reka nkubwire niyo yayintera basi akambwira ati inda inda si yigutera Rocky so pati njyewe reka nkubwire pati Rocky aramutse aje akambwira ati
ngutera inda basi byonyine nimara kugutera inda nigendere ntuzongere no kumbona nibura basi ngusigire 3 zirimo 3 sha nakobeshye ntago nadohoka ntago namwangira na rwose nabyemera akayinera wenda akigendera nkirwariza ukaza wirerera nta n'ikintu mubajije nta n'icyo mwatse nta n'icyo musabye ariko nyine byaba ari iby'agaciro kuri ngewe none hari ikintu usanga kibabaje ugasanga ubu ngubu nyine urimo ashaka Rocky ngo agutera inda urumva byanakunezeza ugasanga hari nk'umujama wanagusabye wawe waramwimye mwana ibyo numva bitababaje birababaje nyine ari nayo mpamvu bariho cyane hari umuntu ujya wima ari nayo mpamvu ngize 17 abandi bashakira 13 ubundi nyine urumva birumvikana n'ibintu binabaho pati n'ibintu bishakwa na buri wese nawe wanyifuza kandi kunyifuje ntabwo ariko byagenda neza karambura agasambura ushobora kunsaba akagira icyamamare nta wundi nahatari Rocky nawe reka ese Rocky nataboneka ntuzashaka reka ntabwo nadohoka ubwo nta kintu urakora uracyari isugi sha nyine urebye nyine ndacyari isugi reka nkubwire pati usibye wenda nk'igare cyangwa se wenda nka moto wenda kwa kundi umuntu yurira cyangwa akora agasiporo kakaba kamwangiza nawe wenda nyine kagakuraho ubusugi ubundi karacyafunze fresh ndacyafunze icyamamare nikikaboneka rero nta muntu kitaboneka rwose happy ntabwo bizavamo nta muntu uzafungurira kareka nta ese ibyo bintu wumva mane bidasobetse kumva imyaka nk'iyaho uvanguriye isugi imana wumva bidasebetse nta kintu bintu bitwaye iwanyu se bararoga iwanyu se bararoga iwanyu ubwo bararoga ubona hari bisa nkabyo none se ko byanze ubwo urumva nakora iki ariko nyine ibyo bintu bayobaje nyine ugasanga umuntu yaragusabye waramwimye kandi nawe urimo uriruka ku wakwimye yo ndabizi kandi Patrick umva nkubwire sibyo njyewe nyine nkunda Rocky n'umutima wanjye wose vraiment ubundi dore wabibonye muri taburo ya telefone yanjye birebe ntabwo ndiko shyiraho kamera ntabwo ndeshya taburo ya telefone yanjye reka mbikwereke neza ubireba ni icyamamare muri taburo ni Rocky wibereye yaragushajije burundu mbese ndamufana tu icyo nzi nuko wenda hari n'abandi bantu bamukunda ariko ntibabivuge ariko njye ndabivuze basi urabivuze ndabivuze ndamukunda Imana ijya imundebera icyoroshye basi kandi ijya imuha byose yifuza imujya imbere muri byose ndamushyigikiye kandi mubonanye akabwira ati nsaba ikintu kimwe igiki wamusaba Rocky uzi ikintu namusaba namusaba iki subura so cyabura ntago cyabura kugira umugore kongera umugore byo byaba ari nk'inzozi ariko mbizi neza yuko icyo namusaba cyose yakira we murahuye aravuga ati nsaba ikintu kimwe njyewe ariko mbizi neza ko icyo namusaba yakira namubwira ati nshyira mu mago jyewe shyira mu mago rwose dore n'ubundi mpezi iwacu dore byaranze n'ubundi ndagukunda dore ikintu kibabaza Pati ubu Rocky uwo munsi uhura yamaye urabona kano kantu uri kukabona nagakoma yarakamaye ari kazima kagize kariho udusaro twose ari kazima amaze kukama arambwira ati nanjye ndaguhaye impano nk'umuntu umufana nyine ndangije ndakambara ndishima mu buzima ntabwo njya nambara bino bintu by'amasaro amashanete ntabwo mbikunze kubyambara ndangije ubwo ngubwo amaze kukanyambika umutima wanjye nahise ntuza ndavuga ati mbonye impano y'icyamamare we ni noneho sinzongera kuyikuramo ubwo yarakanyambika urabona ko karacitse naje kugira sinzi ibintu nagiyemo karacika ariko gacitse ndavuga nti ntabwo nata impano y'icyamamare ntabwo bibaho nishaka ngenda nkambaye niyo nagenda nambaye uyu mushumi wonyine uyu byaba bimpagije binyuze zigashobora kumvaho nikanacika gasigara akadomo k'akadodo nzakamanika mu cyumba cyanjye njye mvuga nti iyi ni impano
y'urukundo nibyo bita indege ko gusa ari umuntu ikibabaza ntabwo we abyibuka ko yamaye impano ntabwo we ababizi nta nubwo yibuka ko mwahuye nta nubwo yibuka ko twahuye nta nubwo nyine yibuka kandi shangiye narasoze ebana byaranze kuryama ndetse ntabwo mujya muvugana kuri telefone kuri telefone se wapi nanamwatse nimero arayinyuma sha vugisha kuri narabwiye nti se wandemeye basukama nimero akaba ariyo gift nikomeye arayikwiye arangira ati cyamamare ntago njya ntanga nimero zanjye uko niboneye nese ubwo uzakomeza gukunda umuntu nyine uzakomeza kwiruka ku muntu utagufitiye umwanya pati uko biri kose sibyo turi abantu urukundo ni ikintu kizana mu muntu ntabwo ari umuntu ugihamagara kandi ikindi ntabwo ushaka kurwikuramo ngo ruragiye umuntu atagukoshereje nta kibazo nta kintu dupfa n'ubundi ngenda mukunda nyine ndamufana nk'uko ari umusitari nk'uko nawe wakunda Messi kandi utazanamubona noneho ngiye mfite amahirwe nkunda uwo mbona so nta kintu cyambuza kumukunda yanyiryaho yantuka njya kuri Instagram nkamwandikira reka danasubize nkajya hano hose reka data nkamutumaho nkawe mutuma ku nshuti ze wapi bikanga nta kudohoka njye nzamukunda igihe cyose icyo musabira ni imigisha yo ku Mana nk'urwibutso bumva Rocky yaguha rw'amateka rwa burundu bumva urwibutso aba yamara rw'amateka nyine ni rwa rundi rw'impanga eshatu nakubwiye ariko rero urumva ko nyine ni za mpanga eshatu yawe Rocky nutamubona ntabwo uzashaka Rocky se Rocky nta gahunda ihari nturese uko utaza ngo nerete nkwemere vugisha ukuri ntabwo byavamo paka Rocky abone njyewe rwose reka nkubwire pati ntakubeshye si ibintu by'inkuru cyangwa by'iki njyewe nakundanaga n'umuhungu turashwana kubera Rocky namupostinga no kuri nuze profile yanjye WhatsApp hariho ifoto ya Rocky no kuri ahantu hose ni Rocky kuko ndamufana pe so rero uwo muntu twakundanaga twapfuye ngo nkunda Rocky ngo ibiki n'ibiki urakabije ngo ndakabije urakabye noneho umuntu araza arambaza ariko ntabwo nari mbizi ko turi gusangira agapeti kanuze akajuice ka panache noneho ndangije umuntu araza arambaza ngo ariko Rocky ngo buriya gusabye ngo ntago wamuha ndamwana se ubwo namwimitse twibereye ku buki buri bwabona arangije bamukunzi wanjye nyine barabyumvise aravuga ati uyu muntu uvuga ngo yaha Rocky isaha n'isaha buriya n'abandi yabaha cyangwa se banakubitana ugasanga aramuhaye atereka mukatira arambwira ati rwose tubirangize rwose uzahitemo Rocky wakurikiye ndamwana rwose sinamutenguha uriya mu G rwose reka tubirangize niba wumva ko yanganira ko nkunda njyewe ese ukunda umuntu cyane ugakabye wumva atari bibi ni bibi ibyo byo ndabigarukaho ntabwo ari byiza gukunda umuntu ugakabye ariko ni ibintu wisangamo ntabwo ari ibintu uhamagara nta nubwo ari ibintu nyine ni ibintu bikuzana moto ni ibintu bikuzamo kuko mukunda ntabwo bimpatsemo nta n'icyo yampaye kidasanzwe nta kintu ni amafilime gusa ko asobanura nkanyurwa nkaryoherwa nkishima nkaruhura mu mutwe urabizi ibintu biba byatugiye mu mutwe ni byinshi ariko ndagenda nkaruhuka n'utwo tuji natwo rega twaba ikibazo kunywa panache urabyumva rero ni iby'agaciro Rocky akubwira ati ngiye rero simboneka hano urwego ndiho ariko mu bapampe banjye nareba nk'umwe nkamuguha mukikundana n'ubundi waba uri hafi yanjye habyanga ibyo ni urundi rwego ibyo ni ibintu bitanashoboka kuko niba mukunda ntago hari ikintu yagusaba suka cyanga nta kintu yansaba ngo nyange ariko akisabiye basa ari we ukisabiye ntabwo akubwira ati se uriya mujama wanjye wamwihereye yaba ndaburije ntago byavamo ntabwo kuzaga bati ko uriya mujama wanjye ntago wanamuha nka kamwe ntago byakunda rwose gusa nyine ndamukunda tu ndamukunda kandi Imana ijye musabira imigisha buri munsi sinzi wenda nimba Imana koko yumva imigisha abantu basabirana ariko ndayimusabira Imana ijye imwagura muri byose ikomeze imwagurire n'impano afite impano
Imana ijya imukomeza ariko nawe nyine nawe ntagakabye kwirya ku bantu bamukunda akwirya agakabye umva kwiryaho nakwiryaho nyine agakabye ukamwandikira ukamugira gute ariko ntakwirya ariko no kubona nyine umuntu umukunda gutyo warakabije nawe byo byaye impamvu yo kugira ngo akwirye nabyo birashoboka ariko nyine nanjye nk'uko nabikubwiye ntago ari ibintu uhamagara ni ibintu byizana gukunda umuntu ni ibintu byizana ntabwo uba uzi impamvu ariko no kukwiryaho ntabwo nkeka ko ari njye njyenyine yiryaho Rocky niyo mpamvu nkubwira ngo agabanye uri muri competition ni ukuvuga ngo hari abantu benshi tutagendeye no ku gitsina gore no ku gitsina gabo ndabizi hari abantu benshi hiryaho kuko hari abantu benshi baba baramushatse wenda ari nabo bakorana akazi atari nuko bamukunda cyane ahubwo ari abamushaka nko mu kazi cyangwa iki ariko ntibamubone ese ibyo ntabwo bituma umwanga oya ikintu cyatuma umwanga agenda amukunda filime za Rocky wumvishe ukumvamo agaterime kakagukoma ujya ukunda gukoresha ni nk'akahe uzi filime iyi noneho y'ijya inkuraho ni filime yitwa Rosi Bastardos season urayizi ntabwo yize umva ifilimi yankujeho burundu nkavuga ngo iyi ni filime iyo filime yitwa Rosi Bastardos ni season y'inye Philippines yari irimo umuhungu witwa Isahane mu Kinyarwanda ndamuzi ahubwo si yo ko numva zirimo Sahane yari irimo umuntu witwa Isahane ndayizi iyo filime sasa yajemo agaterime kavuga ngo umukunzi wawe umu ex wawe aba yaragufashije kugera ku byishimo byawe kuko iyo atakureka ngo akwange ntabwo uba wishimanye n'uwo mwari muri kumwe aka kanya n'uwo muri kumwe aka kanya utumye ubayeho wishimye mu rukundo tuvuge nimba wongeye nawe twaratandukanye pati nkaba nkundana n'uyu akaba anejeje cyane wowe wabigizemo uruhare iyo dukomeza gukundana wari kumbangamira wenda tubwiye wenda ubutumwa butambuka muri filime navuga agaterimero kakunda gukoresha apana iyo wumvishe muri filime story yo muri filime Rocky akanavuga ko navuga ngo hahiye wenda nizo ngizo uzi terime ya Rocky nkunda yego umva terime ya Rocky nkunda niriya terime akunda gukoresha aguhereza nk'ikintu akakubwira ati mwakire mubyeyi mu cyubahiro irankurura mwana nese ugaho kucyanga kwita umukunzi akakwita mubyeyi byakunezeza nacyo nta kintu bintwaye nabyo nyine n'agaterime nkunda nyine nako karaza tu ariko nyine abakubashye agusuhuza ariko yakoresheje mubyeyi nyine agusuhuza yakoresheje akahise ansuhuza nyine twarahoberanye tumaze guhoberana namubwira ko mukunda maze kubimubwira nawe aramubwira ngo nanjye ndagukunda ka mubyeyi ntago kaje ntago kaje iyo kaza ariko byari kuba ari sawa cyane mbese ubwo icyo gihe iyo myenda warayimeshe byagenze kuyikuramo byabaye ikibazo uyu mupira uyu nguyu ubona uyu nguyu nawufuze rimwe kuva twatandukana haciyemo ukwezi kandi nkwambara buri munsi wumvaga w'umuro ka Rocky gakira nyine nkomeza kukumva nkiyumvisha nyine nkiyumvisha ko igihe cyose turi kumwe nyine mujyamo dusabirana munadusengere tuba dufite ibibazo ni urukundo rwari urutererano si ibyo bakuroze se ubwo ngubwo oya ntabwo ari ibirogano urukundo rubaho byo ndabizi uretse se Rocky ukunda gutya undi muntu wari warigeze ukunda kugera kuri urwo rwego ubundi Rocky ni shushu Rocky ni shushu ibindi bizanye nyine umuntu ashobora kumva nyine urwo rukundo kwase urukundo n'amadayimoni wa mugane wa Kitoko ubundi Rocky ni shushu wanjye niwe wa mbere akanikurikira uwo mupira ujya wambara ukajya nko mu nzira nkajya mu nzira kandi ntacyo mwambaye abantu bakubwira ngo iki babonye wambaye iyo bambonye bahita bavuga ngo dore umubebe ngo ukunda Rocky nka kwa kundi nanjye mukunda Rocky hari abantu bamukunda nuko nyine abantu batabigaragaza ngo bagire ute nk'ubu uri mu modoka abantu bakubwira gute naje ndi mu modoka abantu bambwira ati shaye umutipe ati nanjye ndamukunda nyine atari kazi gusobanura noneho ndaravuga ngo ariko ngo ababebe nyine ngo bo barakunda bakabigaragaza ngo ariko nyine abatipe twibye ntitwabivamo ngo ariko Rocky n'umwana kabisa usobanura ese umutipe akunda undi mutipe wenda dushobora kuba tubivuga nabi ariko umutipe afana undi mutipe nyine ubwo babivuze nabi babivuze nabi ibyo babivuze nabi se babasobanura iki bashatse kuvuga nyine ubwo ko bamwemera nyine iyo bivugitse nawe ubwo no kuvuga
iyo bivugitse ikintu iyo kivugitse nabi nyine kiba kitari ukuri nyine uwo mutipe avuze ngo akunda undi mutipe biba bivugitse nabi nyine ni ibintu ntabwo biba ari sawa nyine ntabwo ari sawa se kubera iki kuba ko umuntu akunda undi muntu ntabwo ari sawa hoya wowe ubwawe urabizi neza ko gufana no gukunda biratandukanye ariko wowe ukunda Rocky Sherifu w'umujyi shawe umva reka nkubwire Patri ni ubuhamya bukomeye ni ubuhamya ni igitangaza gusa nyine urusura urukundo ntabwo ndebera icyoroshye ubwo hari umusore ukwirukaho iyo ngiyo za Muhanga mu rugo ugukunda nawe nk'uko ukunda Rocky ariko waramwanze urimo uriruka ku byo utazabona hoya reka kubyirukaho sinzi ariko nta kubyirukaho bindi Patri gukunda umuntu ntabwo biba bivuze ngo umwirukankeho sibyo ushobora no kumukunda utari kwirukanka uri aho uri n'ubundi ari kumukunda wicaye ntabwo ari ngombwa ngo rega mwirukankeho wese ukora icyo mukunda umeze gute njye mukunda nicaye hamwe nyine tu gusa nyine ikirori arimo mba numva nta kigotwamo nakubeshye mba numva ikirori arimo nta nyine ngomba nanjye kuba mpari niyo mpamvu ntazongera kubura muri Kimomo Safari uzajya ujyayo kubera iyo mpamvu nzajya njyayo kubera iyo mpamvu ari gukurikira Rocky gusa wemerewe utange umufungo wawe none se amafaranga ko tuyakorera katadukorera none se Rocky mujyanye muri trip akaba yazanye na sheri wundi we ubundi ibyo bintu nyine ibyo bintu nyine wisusuherera nyine urabivuze ubona ko ndwaye nyine nawe nyine ubunyishe mu mutima so nagiye muri trip ndabaza ngo ariko wa mu baby uririmbanye na Rocky muri ya ndirimbo ya Papa cyangwa na Sashomura ari he ko ntamubonye nashakaga nyine kumureba batura mu baby nyine nawe nyine ni mwiza no umukeba no umukeba sugora wabigenza gute usabye kwicarana na Rocky ugasanga yicaranye na sheri we ubwo yatwicaramo hagati turi babiri yego ko reka twese tuba tumukunda ntabwo ari we bakundana waramukunda we barakundana ni couple we nimba bakundana wakivanga muri couple se nimba bakundana njye ubwo naza nk'umufana ariko tukicarana reka umufana yubahwe umufana igihe cyose yubahwe amafoto wayabonye indirimbo itarasohoka nabwo waramukundaga icyo gihe wagize ngo ni ubukwe buri seriye bwabaye sasa amafoto nayabonye icyo gihe umunsi wa mbere narayabonye ndasara icyo koze Rocky ntazakora ubukwe yabababaje abantu kabisa rwose abukoze yabababaje amagenge we ubwo nkimara kubona ifoto umunsi wa mbere yatangiriye kuri kariya kantu kariya gasirenge ngo dore igikorwa cy'ubukwe ngo dore igikorwa cy'ubukwe atera ibi ni bya nyabyo hari umutipe w'inshuti ya Rocky witwa Weste i Rubavu naramuhamagaye ndamubaza Rocky yakoze ubukwe nibyo kuko nibwo nari mbona amafoto acicikana ahantu hose ngo Rocky yakoze ubukwe Weste ndamuhamagara ndamubwira se Rocky yakoze ubukwe ngo ntago mbizi ibintu by'ubukwe bwa Rocky none ndavuga uyu mujama ubwo ari inshuti ya Rocky ntago yaba atazi ubukwe bwe n'ibintu nagatwikoto ubwo haciyemo nk'iminsi nk'amasaha nkangahe nibwo uwo mutipe yaje gupostinga kuri status ziwe avuga ngo Rocky ni indirimbo igiye gusohoka ya Papa cyangwa na Sashomura ngo ntabukwe nubwo umutima watoje numva ndaruhutse numva umutima usubiye mu gitereko ndavuga ni wa muntu yaraturaburije ariko uzi gushuka abantu umwana warangiza wowe ukabasiga ukigendera waba ubababaje by'umwihariko karashi by'umwihariko umuntu ugukunda utamuzi ariko nyine Patri ni iby'agaciro ko ese wowe wirebye ukareba ukuntu uteye uba ubona rwose Rocky mwaba muberanye Rocky se buriya se Rocky buriya twaba tuberanye ntabwo twaba tuberanye ntakubeshye ntakubeshye tujye tuvugisha ukuri Rocky ni umwana uteye urumva ubundi Rocky buriya ateye neza asa neza avuga neza mbese ni mwiza iruhande guhera ku kirenge kwino kugeza hejuru ntabwo twaba tuberanye ntabwo mwamuberanye urumva ko nawe muri wowe urabizi nanjye nta cyizere nifite mbese ubwo wabivuyemo oya ntabwo nabivamo nzajya nkomeza mukunde
nta n'ikibazo niyo ya njye ndanamufana kwanza. uramutse uhuye n'umupfumu akambwira ati ariko se uriya muhungu wabuze njyewe ndashaka gushakira igiti wamundangiye se Patrick? urumva ati njyewe ndakubita uburyo umuhungu azaza i Muhanga guhiga wabikora? Wamundangiye uwo muntu uramuzi se ahubwo wabikora? Uramuzi? Ashaka amafaranga angahe ngo nyamwishyure ariko mbona icyamamare, mbona urukundo, umuntu nkunda mubone namwahirira rwose ntakubeshye. None se ubu nkubeshye? Ariko njya numva bavuga ngo ibyatsi byose umuntu yahiye bivamo umuti. Ahari uwazanahira na pasiparama nkamuha wabona azakora umuti. uzagerageza. Nzagerageza. Rero abagukunda bakure amerwe. Abankunda rwose nta gahunda mfite. Ndabahakaniye mbaye mbahakaniye bare buretse. Igihe ninkigeraho nzababwira. Nubona byanze burundu. Umupfumu wamubuze. Nimbona umupfumu byanze n'utwatsi twanze gukora nzemera ndahoke nyine. Okay, fresh sana yitwa Sara kabisa. Yakunze rock ibyo gupfa. Byo gupfa pepe. Okay, fresh sana. Wakoze cyane kutuganiza kuri yawe TV, turimo turagana ku musozo. Sinzi niba ari ubutumwa uri bugenera bari badukurikirana cyane bugenera Sheriff. Ubutumwa nagenera cyane cyane Sheriff. Aba ari we mbanza. Ndimo ndamubwira sinzi wenda nimba ariko nyine ndamubwira ko mukunda. Ikindi ubutumwa namugenera Imana ijye imuha byose. Ikindi namubwira nagabanye kwirya ku bantu. Nimba nguhamagaye niyo nankubwira ibintu utari kumva neza, nyitaba ahubwo wumva ibyo ngushakira wenda ubikupe ariko wabyumvise. Ntabwo uba ubizi. So rero ubutumwa namugenera umuhamagaye wese ajya mwitaba. Ikindi umushaka mubone, yaba no kuri Instagram umushatse mubone. Nicyo cy'ingenzi kubana n'abantu, kandi nabyo mwifuriza gusabana na buri wese. Imigisha ituruka ku Mana ijye ibana nawe, ndayimusabiye. Ikindi nagenera abadukurikiye nabo Imana ibaha umugisha kandi ndabakunda cyane. Okay, fresh sana. Turagushimiye cyane, wakoze cyane kubana natwe. Reka dushimire abari badukurikiranye kuri Yawe TV, bibutse gusura website yacu yawetv.com kugira ngo babashe kwimenyera amakuru no kumenya aho isi bayerekeza. Bibutse kandi ko tuba turi kumwe na Body Max Fitness, abanga bagufasha kumera neza cyane, ugatera uko byifuza, ugacukubira na za Rubagimande. Udusanga muri Hilltop ni mu Giporoso usa n'werekeza i Kanombe. Bafite services zitandukanye zirimo gym nziza cyane, irimo ibikoresho byiza cyane bigufasha gukora umubiri wawe ukaba physical fit. Bafite sauna na massage, bafite swimming pool nziza cyane. Ubahamagara kuri 0788 35 80 41. Njyewe nitwa Patrick, ndabashimiye. Reka dusubire mu biganiro byacu bitaha.